kumuso kwa gatandatu APR FC zibwira abatanazi imbere ya zamu yo muri Tanzania ku mukino wari witabiriwe cyane Stade Amahoro kabisa abantu kuva mu masaha y'8 bari bamaze kugera Remera bari benshi 8 ahubwo bari bamaze kwinjira mu kare urumva nge navuye hano kazi 5 nerekereza buri bice by'Remera abantu mura n'abantu bwo se mupira utangiye saa 6 bigenze bite ariko bigaragara ko gukunda umupira kwa Stade Amahoro abantu bari banayikumbuye no kuyireba byonyine na kera uburyo umuco wawe wari umeze no kuza hakiri kare kubera ko wabwaga ati ndataramira ara migina nubwo itakimeze nk'iya kera ariko waravuga ati ndatamporeza hariya turi abantu tuganira ariyo iyo turimo hariya bitandukanye n'inyamirambo ushobora guhagarara imbere ya Stade ukabura uhagarara urumva nibuze bavuga ko mugeranyije nk'ibihumbi 30 byarabonetse muri Stade 5 Faustin nago byemeye 35 byari birimo ariko uretse ko nyine kwinjira araho tagezeho bemera nk'ubuntu ariko nakanyenyeri araho kahombeje abantu bumva ku ikoranabuhanga ryo kugurira amatike byageze ikibazo biba ngombwa ko bavuga bati no kugeremera rwanda kujya uzishyura umumotari byabaga ari induru byagezeho baravuga bati uhageze rwose tambuka winjire wenda kuri APR wenda bavuga ati niba rije abafana bayo bishyuye n'abantu 15,000 rwanda cyangwa nka 20 ahubwo 20 se barabasirikare bo bari bishwe ariko bari muri VIP da ntago bari mu myanya yindi aya 22 mu byo bishwe 22 turaza kubaza byavuyemo 22 bari 22 hanyuma rero abafana bo uko bivuga bari benshi baninjiye neza mu buryo bwiza kabisa niba umutekano wa mbere abantu binjira kuri stade byari bibi ariko sinzi uko hari umuntu wagenda yivovota ko ubungubu mu stade abantu batabikemuye byari biri kwavugaga cyagiye ku munsi wa mbere w'amahoro w'amahoro wabagenze nabi ariko nyuma yaho barabikosoye onda ku buryo ya mihanda yose yinjira mu migina basigaye basakira abantu nta muntu ugipfa kujya gusakirwa hafi y'umuryango byari biri kwavugaga ati iyo ubegereje abantu umuryango bashobora kuwirika bagahita binjira bose n'agahisha ubu barabikemuye ibyo rero byari biri ku murongo neza cyane ntago ari uko wenda abantu hari kuko hirya hari basket iri buhabere nabyo byabirimo ari bwitabira umukino nako wagashyiramo ntago wenda ariyo mpamvu bakoze protocole nziza nako wagashyiramo ariko naho ndasi nanone ariko kuva turetse si uriya match yo mu muro mu mahoro nta yindi match iragaragara aho kuko kwinjira bite bimeze kandi ubona ko ariho bazajya bikorera shobora usanga ariho bazajya banabikorera ni ukuvuga ngo bafatiye imihanda muri karitsiye hagati bakagenda bakariho kuko na basket runida byarahindutse na basket ari igihe n'umukuru w'igihugu yataba atazakuza ariko ugasanga iriya mihanda niyo basigaye banyuzamo abantu ntabwo iriya mihanda basigaye bayivogera ruguru yegera stade iki bikigore oya byari sawa abantu barabizi basket barabizi abatuye ku ruhande rwo kuri ADPR hirya ujya kuri controle technique niyo basigaye basakira abantu binjira muri basket n'amaguru bitagaye bitandukanye n'imodoka zica ku muhanda wepfo ku mahoteli ahari ntabwo byipfa guca ruguru ubwo rero abafana binjira muri stade za saa 11 abingenzi rwose abafana bari bameze nk'aho barangiye bicaye bicaye nanjye igihe nahageze saa 11 abafana ari benshi baperi bafana bari hejuru ewana byo ku rwego rwo hejuru ariko hakabamo n'udukundi tw'abari ba Rayon Sports bari bahabaye hari udukundi nka tubiri tw'abafana ba Rayon Sports uyu mupira nubwo arimo igikundi cyagaragara ko cyaje gushyigikira kuko azamu nyazamu sibyo kivuga ati reka turebe umukeba ariko abandi bari bicaye bameze nk'aho ari mu busabane sibyo wasanga bariyo baje kureba match bavuga ati reka turebe niba kuko iyi zamu igiye gukubita APR ahangaha ariko ukabona ntabwo wabishyizeho umutima umeze nk'agakundi kamwe nta cyangwa butatu bwari bwishinze iyo nubamo igitego nyine bari kugaragara bari kugaragara ibyo byo byaragaragara ni ukuvuga ngo bari bafite imbaraga ahubwo APR yakoresheje strategy irabacecekesha habaye iki rero APR bamwe muri yo baravuze batababareyo reka tubohereze mu kirere hejuru bajya kwicara hejuru bari bonyine bakoze akarindi nka kuri Rayon Sports bacatse navuganye nagerageje izo communication ngo bacatse 17 kwa kundi muri Stade Amahoro bicaragamo 17 ati reka tugeranye ahantu nkawe bakora agatsiko APR bashaka kubazamura hejuru baravuga bati amatike ngayo turayafite twaguze ahangaha muratujyana he banambaye jezi za Rayon APR yigwa umutwe ariko ihita ivuga iti nitubareka bakaguma bonyine baraba abafana bahita bazana abafana ba APR ati mwicaranije bakubitamo bwa buvuze urabacecekesha
Arumva ubwo rero twaritereye anze kibuga. None se nubwo wenda mvuga ngo abo bariyo bari bafanye hari ibikoresho se nibuze bari bazanye bya duke bafite utuntu twutwapa ariko ntabwo twazamure kare. Urumva byanze bikunze ntago bari kugira imbaraga. Keretse imbaraga bazihabwa nuko azamu yabiri butsinda. Wenda turaza kuburya niyo mwabunga kubigaruka. Mwabungana mutse. Turi mu mukino wenda mbere ya match. Niyo mwabungana mutse. Niyo mwabungana mutse. Ikipe yanyu igatsindwa birangira nyine abakeye babaganje bitewe nuko batsinze ntabwo rero nta ruvugiro bari kugira turaza kubyinjiramo ko nubu nkazami bonye ukazi yo ya mbere ku munota wa mbere nibwo wese umva ko bahari bakoma karuru ariko ibyo uvuga uva nyine barana bararushonga ntabwo bari kuvuga ngo nari nabo baricaye banataho wabareyo baricara bariga niko bakita nabo baricaye bariga tubanze tunabigarukeho tugira umujyambo mbere twende kujya kwinjira mu mukino neza APR Football Club mu gihari Foste abafana bayi bari baracumbagiye ariko bashatse bazuka niba ari uko baguze abakinnyi b'abanyamahanga abakinnyi bashya ubona ko bahari koko ntabwo Foste ira stade tuzi ya regional ubundi bakabaye n'abayifatanga bakabaye ati nka Rayon Day kuri uyu munsi wabo ibi bayabaye abafana ba APR nabo bakabaye bayuzura bakagira umunsi wabo twaba ati koko bandiro ndasigejega bacishamo ijisho ahubwo ati mufana iyo mugiye gukina na Rayon Sport aho ngaho buri mwese ntitumenya ngo numfana wa APR cyangwa ntago ari umufana wa APR tubabona mwese match ya Rayon Sport umuntu wese araza akavuga ati ngende APR undi kandi Rayon Sport abantu bakavuga ati ntawe utaba wahuruye Kigali ariko ubu ahangaha mwarekanaga ko rwose mukoze mobilisation mwongeye kuzamura urwego rw'ikipe ikaba nziza bigaragara ko nawe stade hari igihe tuzatubwira ati nawe stade yanyu mwayigeraho mu kaga ikimwe ikintu cyiza niyo yishakira abafana baraza ubwo tunakeneye rwose amakipe aya ahora atsinda tuma twabona ibirori nk'ibi muri stade amahoro buri weekend cyangwa se n'inshuro nyinshi ko niba tubari ibitaramo byari biri Kigali ubu ntibyashoboka urumva byashoboka none se Tanzania bimeze gute so ku impamvu stade yabo yuzura n'uko ikipe zabo zitsinda umwe ategura Simba Day kaba kwa ku kigo gatandatu indi gategura wananiki ukuzura urumva nuko zaguza abakinnyi beza kwa tugira ikibazo imwe yari nzima uretse ko nubundi ihora ari nzima ari imwe izindi ziba zarapfapfanye ariko noneho nawe nimera ari nzima itsinda kugira ngo uzabone zose uko nawe nta muntu abone ikipe eshatu oya burya mutangaza iyi imwe imeze neza ishutura indi n'abandi bayishyiraho pressure biragoye oya ronda nago APR ikomeye Rayon Sport babazicara bamwe tuvuga byari byo Yanga yari iri hasi ya Simba ariko igira iryo shyari n'abakire bavuga bati ibi ntabwo ariko bikomeza kugenda aho niho bitandukaniye twebwe aho muri Tanzania uvuga aba basimba barainvestisa ba Yanga bakainvestisa ba zamu nabo babo bakainvestisa impamvu bigo rero ndya byashoboka kuko kugira ngo uzabone Rayon Sport ifite amafaranga nkayo tubona nyine yatunga ikipe igakomera biba bigoye oya rero ndya ntabwo umuntu wese azahita yikanga ngo ati ibintu byahindutse stiri ni rwa ruganda keretse uruganda rufashe initiative rukavuga utari ko uhashyiramo amafaranga nk'uko tubona wenda niba tuvuga tuti Minadef wenda yasohoye miliyari ni urugero natwe noneho tukava muri miliyoni 200 tukemera tukavuga tuti Rayon Sport tugiye kuyigira brand ikomeye cyane binyuze mu mafaranga yacu kuko bavuye kugera no ndasi brand impamvu yazamuka n'abo na Yanga yazamutse fosi byambo yarabikubwiye tugatinde hari koko ni gatuna gacaho ni agaciyemo nuko Simba yazamuye urwego rwayo cyane sibyo GSM yabeshabesha gudufaranga twari dukeya iratuzamura nubwo ngo nangaha Rayon Sport ushobora gusanga score itapingaga ariko niba ibonye ka APR ishobora kugira kimwe cya kabiri cya stade ejo wenda ikazenda ibona n'aba bantu bayo yari ifite nta kintu bagira babati ariko ntabwo Rayon Sport ikomeye twakwamaza kuri urwego rwa hariya kuko nk'ubu waza gutera ngo APR ikomeje gutya akaza gutera inkunga APR ntabwo yanzana udufaranga uko wazamuye abahanga sibyo twahinduka ubwo niba wa wundi mutangaza APR igeze kuri success ikora bitera ishyari n'urwo ruganda n'aba ntabwo urwo ruganda ruzavuga ati reka dushoremo niba uyu munsi APR yica rikavuga iti yazamutse ku rwego mpuzamahanga ikaza muri champion ikazikubita izirusha nta rwitwazi iba kubita byinshi cyane ikipe zimwe zirakanguka keretse ahandi ivuga iti wadutsinze utaturusha muri mu buryo ubu na buriya muri izi nzira wakoresheje ariko niba ubaka itimu ikomeye uko kuzikangura muvuga byanze kunze nta mafaranga zikangura nyine nakuye rero ndasi ntabwo uru Rwanda rwatanga amagunya angana GSM yaguraga ba Sarpong ba papi ari kuko ibona Simba kavugitire kandi ufite amafaranga ko ntabwo uru Rwanda rushobora gwinjiza amafaranga kurusha niyo Minadef sibyo muruhe ruriya uru Rwanda rugutera inkunga Rayon Sport segaho
Waya biragaragara ko igihe ikipe ziyubatse abanyarwanda umupira bo barawukunda bakeneye kufana. APR rero kuva ku ubwo dukiye guhita tujya mu mukino gato cyane mbere yuko umukino utangira tangazaje habayemo akabazo ka sound mu byuma gato cyane mbere yuko turenga ku ngako mu kutubwira marahe na APR bakinnyi ndavuga kuba ari muri stade byaranze. Byaranze burundu kabisa munywanye gusi na hiti bagakokereza bikangabira zikitwa wireless lineup twigeze twumva imuza nzira za mikoro zaranze ariko Fosinyo uvuga aho ngaho hera kuri Azam hari ibintu nayo yazanye rwose byayo by'abanyafurika bigira ngo ni mu Rwanda wenda babizanye ubwo turacyari hanze y'ikibuga Azam igeze ku kibuga runda ubwo byacu nyina abanyafurika ngo by'abanyafurika kandi namwe mubikora ariko tukayigura mu Rwanda rwo bona ahantu bajya kumena ibintu nkabiri Azam yabigenje ite mutangazaje Azam mbere yuko iza ku kibuga abamaze kubere ku Rwambaro ndetse no kubaha ibikoresho byabo bizaniye koko amarakrete bazana amazi yabo yayandi Azam asanzwe kunywebwa na yangaya yo majerekani yacu ntibayemeraga barasutse urugambaro rwose barakorobye bushyashya barakorope bafashe amaparafu ya stade amahoro shyashya rundi asi baramenaguye urumva bafashe ibikuta bya stade amahoro irange riro baramenaguye ndetse mu irange bashaka gushyira miki oya bavuga ngo APR ngo yabateguye ngo yashyize ibintu ngo baza kwegamira urumva igwe parafu ngo ifitemo ibintu ngo biza gutuma imyuka bayikurura ngo mibi Azam ibintu byose irabyica APR zibabonye ibintu byose birimo kumenagura babikoropa bati oya babwira umuyobozi wa kafati Azam irimo twangiriza stade mu komiseri wa match komiseri na koordinateri wa match bagezemo basanga ko stade abantu bayangirije aho nduriravutse none Azam yemera ko igomba kwishyura yewe byose yangirije babakore facture barebe icyo yangirije cyose bayikora Azam yaje yapanitse na mbere y'umukino yose nitumiratererwa kuza muri Eshipoma defete ya mbere ni iyo ngiyo yo kwishyiramo ibyo ngibyo Eshipoma zayo zatangiye zitinze kubera kwibera muri ako kajagari iza muri Eshipoma itinze Eshipoma zirarangira kwinjira muri stade ariko ubwo ntibishyira ko bya bindi wahakanye utabonye muri Tanzania oya jeri mama ariko ngo hari hari yuburuzi impamvu rero kubwiye kana kandi nkaba numva nubundi baraje babyizeye bo muri Azam ngo no muri Tanzania ni byari byinshi ahubwo kubiruta byari na oya ubwo banyuraga no muzindi nzira ariko usirunda si ibyo ngibyo nibisanga mu mupira urumva nuko ikibazo kwega hano mu Rwanda ibyo tutamenyereye ariko nanone nago waza nguvuge ngo ugiye gusenya stade stade urukuta rusenya se ujangu ugiye kubita imodoka iyo nyine nibyo rero nidasa avuga ko ari imyizerere n'ubundi aho byabera hose utabishyigikira uro gusenya stade waro gusenya stade waroga uri kucukura ikibuga waroga uri kujundi uri kunyanyagiza uri gucucagira ibyo kuroga byose ni bibi mu mupira ubwo rero ikipe itangiye gutyo izabenjira mu kibuga reka duhite twinjira kuri 11 bayo ariko yari yakoze impinduka reka duhere kuri APR kuri APR mu izamu yashyizemo Pavel Nzira ibisanzwe kabisa uruhande rumwe rujyaho Gilbert Kagege hanyuma uruhande rw'ibumoso hajyaho kapiteni niyo mugabo Claude Shimimana Yunus ndetse na Nigena Clement bari mu mutima wa defense akora ikintu cyiza cyo guhindura mediane ye cyari kinabaye ku nshuro ya mbere Ruwanga na Dauda kwa bari kumwe Ruwanga nk'umu sentinel ari kumwe na box to box wiwe Dauda imbere iwe gato Lamine Ba wari umaze iminsi kuva yaza mukinisha mu manda muzana hagati mu kibuga ku 10 nk'umukinnyi wa hagati hanyuma Gilbert barafinda ca ku ruhande rumwe rw'imoso urundi ruhande ashyiraho ruboneka Jean Bosco rumaze iminsi twavugaga tuti yararwaye n'umutoza turaza kubyumva bavuga ati
kimwe mu bintu byari bimangayikisha imbere y'amace nuko ngo na iyo mbura uruboneka byari kungora cyane. Hanyuma rutahizamu yari Mamadou Aussi niwe watakiraga ikipe ya Peri itozwa na Darko Novic. Azamu yarite Mohamed Mustafa yari ahari kabisa akagira Cheikh Sidibe ku ruhande rw'ibumoso. Uwo niwe wari wajemo umushyashya yari yajemo arana straggling turaza kubyinjiramo rusajyo makende arahari bazwa Musido niwe utararimo. Hanyuma bari bafite Yeson Fuentes na Yannick Bangara mu mutima wa defense kapiteni wabo nyine rusajyo mwakenda yacaga ku ruhande. Hanyuma hagati mu kibuga bafitemo James Akaminko na Adolphe Mutasingwa ruhande rumwe bakagira Frank TSN ndetse na Jibril Sira. Hanyuma imbere mu mugongo wa rutahizamu akaba Feitoto ndetse na rutahizamu wabo nyine cyari ko sinzi ribana na mwita rutahizamu kuko ntaryo yatahaga ni Honier Blanco niwe wabashakiraga ibitego. Iyi kipe itozwa n'umutoza Bruno Maurice Jean Philippe ubwo ni mu gihe umutoza wabo mukuru yari ari mu bafana. Bruno ariko ni umunyamahanga nyirawo umuzungu umuzungu uyu mutoza wabo munyasenegali mbere ya match ngo yakiriye ibaruwa ya CAF ivuga ko atemerewe gutoza uyu mukino kubera ibyangombwa cyane ndibyatire uze ntago yigaragamye kipe zo muri Afrika nazo zibari nakiri uze wazana umutoza uzi kuzasohokera igihugu na lisanse a fite bana kubiye ko no gutoza ya mbere ngo yari amakosa CAF yaba high warning. Urumva umutoza yari yibereye mu bafana umutoza mukuru ariko ya nawe yari yenaje ari no kuri iyo pressure. Hanyuma rero mutangazaje match iratangira niyo tugiye ariko ubwo utekereje yazamu abakinnyi benshi n'ubundi si babandi bari mamaze mu mukino twagiye tubona mu mukino wewe check Sidibe niwe yari yazanyemo gusa mushyashya. Urumva abandi bose bari babandi yari yakinishije umukino ubanza mu gihe Peri Football Club yari yagerageje guhindura nakubwiraga yari yabanje kuzanamo Gilbert Barafinda utari wakinye match ibanza akaba yari yazanyemo Tadeo Luanga utari wakinye match ibanza. Urumva ko Peri yabashe kuba yahindura imikino yabo gusa rondasi hano kwa kangahe ni kwa kane kwa gatanu niho kugira ngo twajyaga impaka na Faustin tuvuga ati Luanga azafashe ikipe sibyo tukamubwira ati tubigaragara nubwo ruboneka atakwanga barakenewe ati nibwo barakenewe byarangiye rero umutoza na Dawuda urumva byarangiye umutoza agize n'Imana koko kizigenza we witwa ruboneka araboneka araboneka sibyo n'umukinnyi akenshi aribyo tumushinja ariko n'umukinnyi uri ukora cyane mu kibuga n'umukinnyi ikindi cya kabiri ukina imyanya myinshi mu kibuga buriya rondasi ifite umukinnyi ukina imyanya myinshi mu kibuga hari byinshi agutabaraho yego ruboneka rero uyu mukino kuba yaramuboneye icya mbere turi bubanze kuvuga Apeli niba donc navuga ko ibyo yakinnye ni iminota 15 ya nyuma muri Tanzania uko baruwanga yaje kubazanamo muri Tanzania izo remplacement yagiye akora hagati mu kibuga uyu mugabo yarabanje ametrize ikipe ya Zamu yari yabanje kubagira kuri video neza niba Mediane yanje iyi kudashyira igitutu kuri defense nk'ibyo polisi ejo yakoze turaza kuba tugaruka kujya polisi fayitoto turabanza tumunetarize tumumike sibyo tumenye ngo uyu nguyu witwa Jibule Sira turamufite na traverse hagati turamugarura tubona witwa Jack Yute Frank Kessis urumva turamubona ariko none natwe dukoresha n'amakontra attack yacu duciye ku mpande zihuta za ruboneka ibyo rero na Faustin uko watubwiraga ati ikipe iraza kuza yataka ikanga Apeli yaje yubashye Apeli ahubwo ubona iyi saa kwirira iminota kugera ku munota wa mbere ubwoba bwinshi ku munota wa nyuma wa mbere ku munota wa mbere ikipe yabonye kona witwa Sira urabyibuka zabukanye umupira ku Rwanda isegonda rya mbere ariko gutera iyo kona bitwara iminota nk'ibiri kugira ngo bazajye gutora baro kavuga uti ikipe yaje izi ikishaka ibyo bivuyeho rero urumva 90 irashira itangira gutamforiza ku munota wa kangahe iragenda ikinyuma Apeli rero umutoza wayo turetse ibyo yakoraga umupira w'amaguru burya possession si nacyo cya mbere position uko abakinnyi bayo bari bahagaze Apeli tangirana pressing ho pressing cyangwa se ba pressing kuva ku igihe muzamu wabo afite umupira bona bana kwanza na makosa n'ikindi yabaga afite uretse gucheje kunya imbere umunyezamu wabene ngo gukinira muri box ngo ahereza aba defense ari be ahubwo umupira ugashaka kuwutunaga Apeli gahita urekipera ko kanya umunyezamu wazamu ni eh Mustafa urumva anatangira nawe bamukozaho n'akantu ko gangato akarya iminota aho ngaho yiryamisha ya ntakigenda ya ntakigenda ariko aha ndaho amanota umutoza Darko Novic iki kintu cyo gupressinga ahaye aturutse imbere ni ukuvuga ngo na Yannick Bangara baritotombaga umuzamu wabo nawe
konsinye ne yarafite byari by'umutoza ntabwo byari eh yabwiye ati mujugunye bari imbere kandi ibyo ngibyo umukino ubanza uko wawukinye siko wakinaga iyo ufite rutayizamu mwiza w'ibibaraga ujya muri tuweri kumana umupira hanyuma wenda na fe yakaba yakina izo deuxième part akaba yakina imipira ya kabiri ibyo rero umupira barawujugunyaga bakaba barawutakaje ntabwo ntawufate ntawufate ukaba ugiye tujye kwa Clément akira kwa Ruwanga aperi kubaka hanyuma rero ubwo aperi nayo wabonaga match itangira arimo tudeshe tumwe na tumwe mutangazaji abo baruboneka bataribona neza ibere barafinda kora ama attempt ya dribble zigapfa zikanga n'imipira bateraga itagera kuri Mamadusi Gilbert n'umukina utsize byitego wabonaga wowe banze bari wamunanisha urumva ariko ukabona abafite mediane ko kwiruguma itari mu gucishwa mu mupira pe uwo witwa Daud ni base mu kuyijyana imbere wo bikaba nawe yarageragezaga ariko kuyibona cyane bikaba bibazo kuko Gilbert n'urwo mwanya muri ariko akureti yiwe ramini ba iri hejuru nawe ni umukinnyi ni all round player ugufasha no mu kurekera konaga nawe ape niwe yaje kwiga cyane ikipe ya zamu niwe ameze nkaho akaminko aza gukurikira nuko akaminko yarabuze burundu yarabuze yamujyaho rero Dauda akisanzura ko Dauda ari très mobile cyane kabisa ikibuga kakiruka kabona ahantu hose Dauda arisanzuye akabona niwe urimo kubatesha umutwe noneho yagire yavuga ngo baragurana bakabona barafinda nawe yashyira kuri espace za vide nubwo zagiraga musaruro zibigira bakabona ruboneka nawe ni umukiri dribble ushaka kubaye mu kanya ashaka amasantire areba uyu mwataka ariko umwataka wa peri noneho ukora ubwo rero mutangazaje kazo za peri muri iyo minota ya mbere ntabwo zari hatari umuzungu umuzamu ariko nko ku minota ya 25 witwa Dauda ribuka ishoti rikomeye yari kuri umuzamu yarifata ko ryaje aribona hanyuma ikipe ikomeza gukina gutyo rero igice cya mbere kijya kurangira nibwo aperi yabonye okazio guturuka ku muzamu aperi inzira wavuga umunyezamu w'abandi yajugunyaga umupira uyu faveri nziza siko yakoze yawutaraveshemo hagati uragenda usanga Lamine Ba utera garinci ahereza barafinda akoraho rimwe kubera kwihuta kwa korote ubundi ibi uvuga nibyo azamu yagombaga gukina uyu muzamu wabakaba azi ngo imipira ndayishyira mu mpande atavuga ngo ndayitera nibyo rero umuzamu Pavel nzira kudeshapu kabisa yakoze mpira kwa Lamine Ba ukina vuba barafinda nawe vuba Claude nawe akora exploit ikomeye reba umukinnyi wo kuri gatatu kuba yari yageze hariya already yarabibonaga ko umupira uri muri wuta nawe ari rukajya ku ruhande naruboneka kora pere nziza kuko n'uyu mwataka ubona ko ariwe yabanje kubera pere nziza ariko korodano yarayujugunye yarebaga ko abakinnyi babo nibo bazamutse muri vitesse nziza yego barasanga umukinnyi wa pere ruboneka rero arirukanka umupira usanga ari wenyine neza nta kindi yakoze ku depoza mu izamu stade amahoro irahaguruka ivumbi riratumuka zamira ryumva bongeza iminota 6 kubera ko azamu yari yatapurije cyane yaryamye yabihije umupira ubwo aperi yari igiye kubona mikino igitego urumva ngo muri iyo minota aperi yahise iprofiti yo tafora uko ngo ukitsinze igitego ikiri hejuru n'abafana bagishyushye aperi yakomeza irataka ariko Mamadusi niwe wabuze ubu buryo imbere y'izamu kabisa umupira nanone ruboneka aramu ayikoro uboneka ne gutsinda igitego byaramuzamuye nubwo imipira ya mbere yari yagisa n'imwangira ariko we yafashije ahanini muri uko gupresinga n'ibindi no kwanima no kwambura kubuza ikipe gukina kuko iyi gatatu yabo ubushize buryo yari yakoze si ko ejo bundi yakinye igice cya mbere yo kirangira gutyo kanumva ariko ubwo zero ptire ikipe yitwa zamu gutera mu izamu gukora iki wapi urumva ukabona ntacyo wanashinja rwose urutonde umutoze nanuwivovota ngo ngo yango hano yego uretse Gilbert wabonaga nyine utakaza imipira urumva nubwo bagiye gutsinda igitego cya kabiri bagiye kumusimbuza neza bari bamaze rwose no kubwira uyu musimbuzi wa kane katiriye mu ofisi bibipanga Godibo arasanga amahirwe agira ubwo wenda ariko turaza kubigeraho ubwo rero igice cya mbere cyangira gutyo azamigaruka aribwo yibutse gutangira gukina itanya gufungura espace mo gacye ariko nabwo itari irekura igifite ubwoba umufana wari uri kuri stade yiteye ubwoba azamukibaza iyi kipe sanga ukina kuri wanja wa mukapa yuzuye stade na kipe nimo aya ni intege nke baza kwisesengura no mu mikino yari yabanje nubwo yagendaga itsinda ko kamwe itsinda kindi ariko nabwo wabonaga ari ikipe oya pressing y'abafaruna kitita imenyereye pe urumva iya zamu rero mu cyo cya kabiri yatangiye ko kwa mugani wawe igerageza hari umuntu yo wa mugani wawe rutayizamu wawe nubwo nakigenda Blanco ara mupira arakuruye muri defense au depoje yakoze kontrole nziza au depoje atera igipira gisane kijya muri kona rwose hano kure bigenda gutyo aperi rero
yo yakomezaga kugenda inyuzamo ama contract-attack ikayakora ariko n'umupira ukina nta panic apere igeze ijya nta panic kabisa umupira ari n'ibya Yunus asangwa aransa ya mabaro ye kare pira apere yarabutangizaga inyuma ari nacyo azamu yari yabuze azamu nta shape nta mashoti nta kintu bakoze cy'umupira ubwo rero duhita dukubita tubangura apere za kubona ubundi buryo ku munota wa 60 urumva ikipe ya APR za kubona ubundi buryo ko yakomezaga kubaka barafinda garuka inyuma cyane ku munota 61 rero barafinda ruboneka bona umupira mwiza bawerekanyije hagati we na kajeje ruboneka karansa neza direct ari hagati arawuransa ni bazamu bose bagira ngo barari Mamadusi arawakira Mamadusi arabutera ariko abangamirwa na Fuentes uyu mudevanseri wabo Mamadusi rero mukuwutera umupira utaye equilibre ugenda wikaraga gake umusamasohoka nabi wani yaguma no mwizamureka yari kujya umutsina none nabi umwe yarebonaga Mamadu yashatse kwimana izamu kugira ngo yuzure Mamadusi kubera Fuentes yaje aho umuteresha nabi umusamazana akaguru umupira tayari wamaze kugera kuri barafinda ajya guhura gake na Fuentes nawe wongiye kubyuka agarutse barafinda umupira aragenda rwanda nawo agenda agwa muri fira rwanda nawo igitego cya kabiri cyakiranye uyu bariko barafinda nawe ni umunyamahirwe pepe ni umunyamahirwe oya ni umuhanga ni umuhanga mw'abantu akora ibikene reka mbwire Faustine aba bakinnyi muhinyi ariko nanone kuri stade amaho kwere kibuga cyihuta ariko ndyase kinini niyo nigeza aho rukomeye aba bakinnyi baba bakora cyane wa mugani noneho nicyo kibuga cyihuta nako kinini nibo bari ku vitesse ariho bari kubyara umusaruro nanone aho ngaho bahita babona igitego cya kabiri abenshi bati yari aho ruje yari iki ariko umusifuzi yagiye timing yari yakoresheje no kubara ibyo Mamadusi yayagenzemo nyuma usubiye kuri video rwose wahita kubona ko taruruje na gato mujyaza byandi kwavuga ngo defense yayo igira uburangare Shafosti ya ni defense ko y'uburangare yaneke bangara nacyo kirimo cyitwa defense nakora ngo komeruka kino kuri gatandatu bamusubije inyuma bamujyana he oya burya no muri yanga abikina byombi eh no muri konga ho usanga bamukinisha gatandatu cyangwa se muri aksa ubwo rero azamijya kuri panic bya bindi yitangije imipira ijugunya yajyaga kuyitorera apeli No, ikubiswa bibiri birayicanze aperi none wano kubaka n'umukino ngo igiye gushaka kwataka aperi ukabona iby'iki nyamara tujye twemera abatoza arakubwira ati wanjye jyewe sindefanda nubwo yatsinze ibyo bibiri ntabwo yahise asubira inyuma ntabwo yagiye akora amaramplasoma wenda yamworohereza abakinnyi abo basuwane ntabwo ntacyo uza kumfasha mu kudefana n'inkuzaniye kwataka yabanje kubona igitego ahita amureka ahita azana nde Ramazani kandi Ramazani nawe ni umukinnyi wagufasha muri pressing no mu kudefanda byose arabikora ahita amuterekamo areba aza kureba Lamine Bayi aramaze kuruhara avuga ati Lamptey kugira ngo umeze ngungire ya position ya baro nawe winjiramo nawe aza kujiramo hagati yego birabase cyangwa Lamptey yakinaga neza yatushe umupira afite ntabwo atakaza umupira kandi aperi ikintu yari ikomeye yari ikeneye cyane muri icyo gihe ni position kuko ngo ntabwo afite igisuka hagati cyitwa Tadeo Luanga kakaho kazi yo kazamuze kaje ku munota wa nyuma turaza kugarukaho urumva kandi Tadeo Luanga wabona wa koze kweri bagufite iyo nuzi ufite umwuka witwa Dauda Lamptey cyo yaraje ni ukujira iyo baro gusa we na Ramazani ko icyabo ni ukugumana baro nziza bakayibagunya bayitafiza icyo gihe rero hari igitego cyagatu cyagomba kuboneka ruboneka niba ari uko yari yakoze cyane hari Sandra yaje kure kure yumva gutegereza bagenzi be bakabareka bakaza akaba yapasa kandi ko defense yabo n'ubundi yari yamaze gufandabira nayo yari yaguye uboneka umupira ntiyawutanga yari kubyicuza byo namba wa mawije mu kibuga rero ndase wabonaga ko nawe yatangiye gushyira makavuga uvuga aravuga ati ha no mwana nabona yakora yazaga kwishakira imipira bigenda gutyo rero ubwo na Suwane yaje kumushyiramo cyangwa mu Rwanda aramaze gukorerwa amakosa fashe kudefanda Rwanda nawe rwose yarananiwe aranabyisabira asaba gusimbuza yasabye gusimbuza rwose yabonaga yakoze akazi ke Suwane araza ajyamo hagati hanyuma rero ubwo azami kajya igerageza icyo bakuraga aperi yakoze blok azami none cyaguze taga uwe asiragamo ngo asimbuye ukavuga ngo ni hatari ahubwo ukabona rero none yayisubiza hasi ari umunya Colombia bashyizemo hagati mu kibuga twaba twicanye ahangaha ngo ukine rero niwe mukinnyi wa hatari
Yeye meza yaraje ahubwo akintu biri munsi ya kaminga. Akina rwose bya nakigenda. Kimwe Colombia byari bya ntakigenda. Ari wundi mu winga w'imoso cenga gakicenga. Nabaye baraza bari kubona ibyo bakora nyine na. Na pressure. Fei Toto we appel ya monetarish. Yaya yabonye n'umuhondo cyaje kubita takire ruboneka. Ahitamira nkuvuye mu kibuga Burundi noneho. Cyane. Bakajya rero n'uyu rutayizamo wabo Fuentes nta mupira wa mbere akina. Nta kugufasha kabisa no kugigana. Yari kumwe n'abaringa kabisa. Ubwo rero Leonidas aravuga tokazio baje kubona kaukazio ku mupira bari bateye mu kavuyo. Claude yarakoze amakosa. Claude yari kuje mu mupira akarwana ukarenga cyangwa se akagukubita. Arangara warekera. Arawurekera. Kutera imbere zamu. Ebana bakagura neza muri sirifasi igitego cyabazwe. Pe. Gaca ku ruhande. Zamu niwamenye umuntu uteretse mu mupira uca ku ruhande. Nayo kazio ya nyuma nyine ari mu mukino. Zamu nyine ntiryarinda. Yari ava nuko rero bibaye bibiri ku busa ikipe ya APR ibirori biracyuha ibintu biraryoha birakomera izo ambiance tuba tuzikeneye mu gihugu byashimishije abana bakunzi ba APR aba MC babikora neza bacyuca abafana biti na gusi ewan felicitation kabisa nubwo mikoro zatangiye zibatenguha ariko ikintu mwakoze ku bafana mucana amatoroshi kuburyo azamu ibyo amatoroshi bagenda nabyo byabicindeje azamu yagiye gutangira gushaka gushusha umupira wabo ngo igire abantu bavuga ati mucana amatoroshi yapfuye kera ariko se Faustin yongeye icyo nkubaze azamu wabonye kuri Lyon Sport azamu kayibona ku mukino ubanza wa APR ari naho twagizemo impungenge ngira ngo urabyibuka tuvuga tuti ya kipe twavugaga na amagambo gusa ni maneno tu hawana kitu ntagubona kuko mu by'ukuri azamu nubwo twibwira ko hari icyo yahisha muri ya mikino yagiye ibanzamo yego ariko mu by'ukuri bishobora kuba nta kintu gihe ntago mbitwara muri iyo angle yego ntabwo ari ikipe ikomeye cyane ariko ngiye kubitwara mvuga ngo azamiroroshye naba ngiye gususestima imbaraga za oya ntago ntago gususestima imbaraga za APR banza nanjye ubwacu hano turicara tukavuga tuti tactically umutoza wa APR yatsinze uwazamu kandi ukabiga na match ibanza ubona ko byamenye yari yavuze bitana gusa analyse nyinshi z'umupira nibi kipe uko ya pressinze ibyemezo umutoza kwereka akavuga ati nibi kipe gutangiza umupira muri nuza yayo ari utuntu tubiri ari gutekereza ako kambere ngiye ndakemeza ko azamu uburyo kintu ubundi yatwigaragarije byashobokaga kuko APR yari iri ubundi bawuteguye bayisezerera baranabikoze ni nabyo ariko nanone hakaza nanone n'andi mateka yo muri aya marushanwa mpuzamahanga nubwo APR nayo itagera kure ariko nibuze yo iraresista ikagerageza kurenga iyo raundi ya mbere oya ahubwo reka kuvuga ngo kurenga APR ikina Champions League azamu uburyo ntabwo ikina Champions League ikina Confederation Cup ariko nanone no muri iyo Confederation Cup azamu yo n'ubundi isezererwa mu buryo rwose abantu bavuga ati se burya ni uku nguku ubu se yasezerewe n'iyo muri Ethiopia yaho ngaho na mbere yaho yari yasezerewe n'akandi gakipe rwose ubona wagira ngo iki ikipe wa mugani w'abanyatanzania bari yasezerewe na Ethiopian Coffee Ethiopian Coffee si ikipe yaho ngaho ariko uyu mwaka yari yubatse yewe icyo navuga azamu ifite karite za tubanze twemere ko kuri uyu mukino APR icyo yarushije azamu ni umutoza wa Isoni arayiga pe mu buryo bugaragara APR na azamu gye navuga ko zombi yari 50-50 mbere yuko izi match ebyiri ziba sibyo APR nishya nkuko nazamu yagiye ashyiramo abakinnyi bacya ndavuga abakinnyi b'abanyamahanga zagiye zongeramo abatoza rero niryo tandukaniro ry'abakora amakipe anganya imbaraga nubwo twavugaga ngo ba Blanco n'abanyatanzania babo burya twebwe aba baruboneka baba nubwo tuba tubagaye tubapinga byabo n'ibyacu ngo banganyarwanda kanyarwanda ariko biragaragara ko hari imikino baburamutse babonye encadrement niba ariko nabyita aba bakinnyi baba bafite imbaraga mu bantu ahubwo haba hakenewe kubongeramo ba bandi bakenewe mu myanya ya nyayo batanarenga batatu ya nyayo babiri batatu rwose kongeramo byo kongeramo nk'uyu munsi uravuga uti itandukaniro ni uwo Dauda ni Lamine Ba na Ruwanga avuga uti ibindi Claude yakinnye neza ruboneka yari ari hejuru abandi nabo ikintu Rondas iyo mukina mu bantu mudafite competition hari ikintu rega nanone kikwica nubanga abanyarwanda iyo babaga bari mu ikipe bonyine sibyo ntabwo umupira bari bawuyobewe ariko gushyiramo intege zabo ngo ninde uzanyica ejo niso APR ejo ndokuye najya he sibyo
wasangaga basanga aribo bami bemeze nk'abami bonyine nta mundi mukinyi urashiraho pressure perese iragura umunyarwanda Ivana he andi undusho wondiwe nka kwa kuri Jabel yageze avuga ati kwa twege champion ni yajya kugura abandi kuye ariko nubundi ntibajyaga ariko abakinyi undi ya mbere atansi ya nawe rawundi ya mbere baviraga kandi rawundi ya mbere twariraga mu mikino batangiye dute mu mikino ya mbere bazitsindaga bahangaye ikino y'imbere yo mu gihugu uretse kuba wenda babura igitego cyangwa se bakarata uburyo ariko rawundi za mbere apeli yagorwaga kandi kagorwa ku makipe mato ari munsi ya zamu ukagorwa ku ikipe yo muri Somalia oya mu mwanya wanjye Faustini none se bakina na Gadidika ntihari harimo abanyamahanga agiye kuza nyine nakina neza imbere y'abanyarwanda nzongera kuvuga mu kibuga nzongera kuvuga none oya none itasi ufite umukonkira wawe ituma udasinzira wemera ko ufite umukonkira nago usinzira ukora beza ku myanya ya nyayo wabazanye nta kibazo abanyarwanda bafite none da baza nkanuza amaze kugenda lag barafinda asigaye ninde mukonkira umushyira wa pressure ku mwanya we aho tubura twese turahazi turabura abakinyi cyane cyane barutahizamu uretse ko no muri iki gihe abatoza nabyo ibyo bintu babivuyemo nge nahoze ndeba cyane cyane ku mugabane burayi ndeba bagiye batsinda ibitego mu mashampiyona atandukanye kugira ngo uzabone umwataka ababitsinze banyataka banyaba bari bake ugiye gukora nka pourcentage ushobora gusanga ari 20% by'abantu yaratsindiwe n'abayiwinga ntajye muri yanga yatsinze byinshi oya na za burayi mu mashampiyona nabo bawinga Mbese zire tuke tuvuga ku mpira ushingiye kuba wiga. Abawinga bose bagomba kwigishwa gutsinda. Udatsinze igitego akabizira. Uta uwagitsinze akaba ari uhabwa umwe. Baba babo ariko baba ba Jiliberi. Baba bose utsinze igitego akaba ari we uhabwa amahirwe. Ariko n'umwataka nyine umva mu kiyaga. Ariko Leonidas bidakuraho kuvuga ngo aperi yerekanye umupira ku rugo rwose. Yarawerekanye. Ese yasezereye ikipe itayi rushije. Erega uko byagenda kose Faustinho nubwo tujya tuvuga ngo wasezereye mu Gadishio City wasezereye Gadidika ariko ikipe wakinnye nayo yose ukayisezerera oya Gadidika nk'uko avugaga ejo ikipe yari tasoro nigura nka zapeli ndakadaha yayigaritse kandi urebye bakinye kuri profile ari tasoro yana niba afite nikomeye ariko yes ubwo rero aperi biba byiza cyane rwose chairman ati mutoza mwagombaga kumuha igihe oya babyahereye oya ariko hariya chairman twebwe aratubi ahubwo nibo bagombaga kumuha igihe oya nibo bagombaga no kuba barabisobanuye ariko rero ndas iyi pressure bibeshyera abanyamakuru uretse bari baruguzwe na aperi ariko twebwe nyange ndimo ndayisaba rero ndas nge nemeza ko mutoza yarenganaga cyangwa se yarenganaga mwabibonye ko akazi kagakora neza kandi iyi pressure mbanje y'abakinnyi mwaguze nabo nawe yasa chairman wa aperi nushaka guhenganya abanyamakuru nanjye mbikubwire ubwanyu nimujye musobanura politike yanyu sibyo nguze ape niba buze sekafa vuga ati twabanyamakuru abanyamakuru none se nyine wuya kuretse wa politika oya Faustin ubundi umunyamakuru wa kretutse uyu mutoza ni uwe tubanze turebe abamukritse oya buretse nyine manyorohera abamukritse n'aba aperi yaguranye n'aba bakinnyi none se wagize ngo bashaka kubona urwitwazo ariko abandi uwo begeka intsinzi gutsindwa cyangwa n'umusaruro utari mwiza ariko twebwe twarabibonaga tukavuga tuti uyu mutoza ni mumwitondeshe nta kuba kiracika kuba kinisha abakinnyi b'abanyarwanda mu magambo make aperi niyo yari yiteye ni nayo ijya no kuri pressure itari ikenewe yego n'umutoza yabivuze aravuga ati yego nagiye ku gitutu ariko
ntabwo byari bibi mubanze mukurikiza ikipe yanjye ivuye yasubiye inyuma arababwira ati mwatsindwaga ibitego bingahe bitandatu naje ibitsindwa nanjye ubwanjye nayitsinze bitatu muri Monastir ariko wabitsinze n'ubundi ntibarasubira no yabi asubira mu mikino icumi yaramaze gutoza aravuga ati natsindwemo ibitego bitanu agomba kubanza no kurwana no kubaka inyuma hanjye igihe nkareba uko imeze n'abakinnyi ati bamwe bagiye batujoye ikipe niyo yishyize ku gitutu cya mbere rwose nanjye nakubwiraga kudasobanura ibintu byabo bakereka abafana babo ko nta byacitse ujye uvuga intsinzi yarangiye ujye uvuga intsinzi itaranaze bumvaga ngo iraza ngo ikajya inihura amakipe bine ubusa bitanu ku busa ngo hifashishijwe cyane cyane bariya bakinnyi bari bamaze naraje nsobanura politiki ya APR impamvu yaguze bari bakinnyi ndakubwira naganiriye namwe mu bayobozi bayo bakuru urumva barambwira ati ikipe turimo kubaka ni igihe kizaza niyo mpamvu twazanye abakinnyi bakiri bato sibyo hari abazaba furopu turabyemera hari n'abagira ngo kugira ngo ikipe igende iba ikipe ihamye iba ihamye gute ubu ni ukuvuga ngo Rehondas bafite sitorongo defanse yabo imaranye imyaka ingana sibyo sibiri yo muri akisi abanyarwanda babiri bari muri akisi sibyo n'umunyezamu wa gatatu nawe imyaka ibiri bari imaranye bakagira umukorode yari umusimbura uri aho ngaho sibyo wenda kajeje niwe mushya bagize mediyane ruhanga yari ahasanzwe azanyemo bongezemo dawudu niba bitanze umuntu bongemo na miniba urumva ubwo rwango iyo barabwira ati aho ngaho dufite icyo tumaze kubakamo ramazana arahari na ramuti bashobora gusimburana umwe iyo yashaka umutoza abazu bavuga ati mukeneye kuri ibi mukeneye kuri ibi ngibi atake yabo babe bafite mbahuma wabo bongeyemo madusi urumva mu winga yabo niba bari bafatanga bafite Gilbert bakababwira ati rubone kuse n'ubundi yakinaga kenshi winga urabizi na ba odibo baraje nyine ni kwa kubaka suswadi niba aramuka bahombye sibyo ba odibo rwose niba aramuka bahombye bazamira nka pamu nyine niba aramuka bahombye na ba kidiyebere we ntiwakure kidiyebere we niwe kiboko urumva oya bose ni icyo gukwaya undi ajya mu kibuga reka ajya bose wundi anase oya ajya mu kibuga none aya niba urubivugana na mini bawuri wamwirukanye byose umva umuntu nirukanye n'ubu nyirukana n'usodoka ramuti kandi n'ubu aracyasodoka ntaho yagiye usodoka ntaho birajya ramazani ajyamo mbere ye ramazani ajyamo mbere ye hanyuma hakaza wacidiyebere wa mugani wa cidiyebere mushaka kurutisha harya nde Gilbert Gilbert ni umukinnyi ukomeye cyane suwane nawe ntacyo wabonyemo ubwo rero mu kubaka ekipe ni umunsi ku munsi ejo piramide yagutsinda ukanabyakira sibyo ariko ukavuga ati noneho se ko yatsinze bitandatu birongeye ngo bisagare agatebo ka bitandatu ikibazo bibaye bitandatu babigereka ku mutoza ntibabigereka ku bakinnyi oya banze barebe uravuga uti uko bashimye umutoza bazanakomeze ntibazamushime ntibavuge ibigwi by'umutoza aka kanya ngo natsindwa bitandatu muti ngo ni iby'umutoza ngo ntabwo yumva kandi bamushimye niba ari insinzi niba ari insinzi umushimye ejo bunini bamutikura bitandatu ejo nakinisha ibintu udashaka ihangane ubundi wari rwicecekera ukavuga ati insinzi turayishimira ko twayibonye saba ubwo ngo nitwe tumukiritike ubwo nitwe babigeretse bonyine ntacyo nubwo njye ntarimo ariko piramide ni ibiringanizi ikabatsinda ibitego ntabwo muzihangane yes reka twumve rero ciyamani w'ikipe ya APR uko yabivuze mu magambo ye reka tubanze tubashimire tubashimire mwese kuba mwaje gushyigikira match ya none ku mungano ntabwo ari ibintu bisanzwe tunashimira ubwitabire bw'abafana dushimira cyane abantu boganayizinze iyi match boganayizinze komite yacu nabo gushimira kuba dushobora kurangiza match nk'iyi ukayirangiza ntabwo ari incident free ufite abantu bangana kuriya muri iyi stade n'ibintu byo gushimira ndetse tunabonera gushimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu burangajwe imbere ya perezida wa repubulika kutwubakira facilities nk'iyi ndetse tukagira amahirwe tukabibyazaho umusaruro tunatsindiramo nk'uko yari yabidusabye si niwo gushimirwa cyane murabona namwe aho muko murabariza ko ari ahantu ho gushimira ntabwo ari bya bindi twagira tubabindikiranye ahantu so byari ibyishimo ni ibyishimo iyo ufite ekipe nshya maranye amezi abiri umutoza amaze amezi abiri ukagira amahirwe ukaba karifiye kuri stage biguha umwanya wo kwitegura urumva ko dufite ukwezi ko kwitegura n'ubwo hajemo treve ya national team
ubwo rero yadufasha komeza kuyubaka ireba performance y'abakinnyi nshimira cyane ubwitange bwa buri wese uhere ku batoza ibyo bashije kubigisha biragaragara ko babyumvishije so nabo gushimirwa abakinnyi dufite ukundi kwezi ko kwitegura twitegura pyramide ndumva amezi atatu abantu bitegura natwe ntacyo dusaba dufite icyo twakwitwaza kuri twebwe ahanini personali nka chairman wa ekipe nuko nivuga ati mama idufashe turenge stage tubona umwanya wo kwitegura kuko havuzwe byinshi mutoza mbonera gusaba abantu babaye umupira kuri analize imipira ko nta mutoza amezi abiri ujaji umutoza amezi abiri mujye mubirekera abantu bo mu muhanda utumasi amezi abiri kujajinga mutoza abakiri kare cyane ariko ubu aba ari impamvu umuntu amujajinga n'ibindi biba byinshi inyuma ariko turamushimira mutoza turamushimira abakinnyi dufite umwanya wo kwitegura kwitegura piramide munibuka yuko umwaka ushize twavuyemo nabi mvuga ko twavuyemo inadusebeje ibitego byinshi kandi tubyara byinshi twumva ko dusaba umwanya wo kwitegura bihagije murakoze cyane na sezo ya kabiri nkuko bivugaga ndumva ariho tugitangira sezo ya kabiri ntabwo ariho tugitangira n'ubushe twatangiye dutangira muri batabisobanukiye nubwo byitwa ko ari imyaka itatu ariko hari assessment ya buri mwaka ishobora kuba yatuma akomeze cyangwa ntakomeze ariko kuri iyi ntambwe ariho ntabwo twajya mu detaye y'amakontra cyane ukomezanye nawe ugakomeza n'iyi sikodi hari bamenyeranye gutya ni abantu bakiri batoya ndumva byanze bikunze ko twakwishimira yuko umwaka utabyaha byiza uretse ko of course that my feelings are you know yeah I can't explain about my feelings of course because we did what we was preparing and about my players also they deserve it a lot of good works a lot of good trainings good matches in last period that we didn't have chance to rest all the time we were in competitive games matches day by day competition by competition and I talk about it I mean from first friendly match against Polis here then opening the stadium and after that Sekafa five matches there after that Simba day a lot of traveling come back after that Polis Azam again as of now 10 matches in this period and my players deserve today this win this is for them and of course that we have some strategy for this game and we analyze everything how they play it's not like last match there because they play in their home but we analyze players single individually by position and what we can do and how we can cover their strong side and how we can approach to and achieve a positive result by our quality and our strong side. At the end, I think that we get it with some changes into the team and at the end you saw result. Of course, now I cannot talk about all information what we gave to the players and how we open our meeting and how we discuss and which kind of strategy. But when you see the match, you can see that we were high on the field and try to get them in first phase of their build up and get the ball and put them more difficulties don't give them to play their game because they are very very skillful with the ball they know how to play they know how to change the position make rotation a lot of good things in combination play and we try to solve it and after that to use our strong side my biggest worries last 3 days it was because Bosco was sick and he trained yesterday but 2 days before he was out of the training but my dilemma when I saw that he is ready for this game my dilemma is that he has to play 90 minutes because he has a physical power he performed everything what I asked for him he
Darkonovic atu ubwoba nari mfite no kubona ruboneka rwose arwaye ati iminsi itatu ishize ntabwo abaje gukora imyitozo ariko ubanziriza wa mbere wa nyuma twaramukoresheje ati rero aho ngaho rwose maze kubona ko ameze neza naranyuzwe kubera ko ari umukinnyi ufite imbaraga ibindi ati rwose imikino myinshi twakinnye iradufashije yaba umukino wa mbere ufungura hano wa polisi yaba imikino itanu nakinnye muri sekafa kongera imikino umukino wa Simba Day ugashyiraho super coupe ndetse n'iyi mikino n'umukino ubanza wa Zamatiyo yose yagiye idufasha mu kubaka iyi kipe ati rero ndishimye cyane uno mutoza w'ikipe Japeri turaje gato cyane rero mpita mbaza mutangazaji nari bunidas icyo kwitega mu misiri imbere umutoza hari ibyo yavuze aravuga ati abakinnyi ntabwo ngiye kubategura ariko cyamana aravuga ati dufite igihe cyo kwitegura gihagije nubwo umutoza avuga ati ibi bakinnyi bazagaruka ku itariki ya 9 ya 10 bagiye mu makipe y'ibihugu yego bazabakina ariko kuba ntabafite bari kumwe harimo akantu ariko nzakomeza neguramo mfite